Bakunzi bacu mudukurikiye turabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Tubashimira kuba mudukurikira aho muri hirya no hino ku isi kandi twemera ko ibyo dukora byose tubikorera mwebwe. Mu kiganiro tugiye kubagezaho kikaba kiri bugaruke cyane ku bintu bine ukeneye kugira ngo ugire umunsi mwiza wuzuye ubuntu n'amahoro bituruka ku Mana. Ese ni gute watangira umunsi wawe uri kumwe n'Imana? Ikaze mu kiganiro cy'umunsi twabateguriye. Tubahaye ikaze nanone muri iki kiganiro. Tubamenyesha ko iyi ari Frank TV mukomeje gukurikira aho tubageza amakuru n'ibiganiro by'iyobokamana. Dushimiye mwebwe mwese mwamaze gukora subscribe kaba mutwereka ko muri kumwe natwe. Turagusaba nawe utarabikora ko wadushyigikira ukora subscribe, share, comment na like mu gihe waba ushimye ibiganiro tubagezaho. Akenshi usanga abantu bahura n'ikibazo cyo kubyuka batinze, abandi kuva mu buriri bikababera ingorabahizi, ndetse bamwe bikabaviramo no gukererwa ku kazi. Ibi bikaba byaba intandaro yo kwirukanwa ku kazi cyangwa intandaro y'ubunebwe, abandi bakabura umwanya wo gusenga no kwiga ijambo ry'Imana kandi ari ingenzi. Mbere yuko dutangira ku kintu cya mbere ukwiye gukora mu gutangira umunsi wawe, turagusaba gutekereza ku cyanditswe dusanga muri Matayo ibice bitandatu umurongo wa 33. Haravuga ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, niko ibyo byose muzabyongererwa. Dore ibintu byagufasha buri gihe gutangira umunsi wawe ufite ubusabane bwuzuye n'Imana yawe. Ikintu cya mbere ukeneye, koresha indirimbo ukunda nk'integuza cyangwa se alamo mu rurimi rw'Icyongereza. Ku bafite telefone ushobora kuyifashisha ugakoresha indirimbo ukunda cyane, igufasha kuzamuka mu mwuka, ibitekerezo byawe bigatekereza ku bihe byiza waba warigeze kugirana n'Imana, bityo ukayikoresha nk'integuza cyangwa inzogera igufasha gukangukira igihe. Ushobora no kubikora kuri radio yawe ugashyira urushinge ku murongo wa radio ukunda kumvaho indirimbo n'ibiganiro bigufasha gusabana n'Imana, gucuranga indirimbo ziri ku rutonde rw'izukunda mu kwegera Imana. Ibi bizagufasha kandi no kutaba imbata y'ibindi bitekerezo bigushyira kure y'Imana, ahubwo urusheho gutekereza ku bwiza n'urukundo byayo. Ikintu cya kabiri ukeneye mu gutangira umunsi wawe wuzuye ubusabane n'Imana, ugomba gutangirana umunsi wawe no gusoma Bibiliya. Hari abantu badafata umwanya ngo basome ijambo ry'Imana, ahubwo ugasanga babifata nk'ibintu bakeneye gukora nyuma y'ibindi byose, ariko burya siko byakagombye kugenda. Yesu yaravuze ati umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava ku Mana. Kuki tutarya iryo jambo buri munsi? Niba buri gitondo umuntu akwiye gufata amafunguro, kuki utafata na Bibiliya ukayishyira ku meza mbere cyangwa nyuma y'amafunguro, ukagira igice cyangwa umurongo usoma muri Bibiliya? Kuki utashyira muri telefone yawe icyigisho runaka kigufasha guha Imana umwanya muri wowe? Niba ufite n'imodoka ushobora kujya ku kazi ukurikirana inyigisho zitandukanye zikubaka ku masaha yawe ya buri gitondo, ongeraho nayo gusoma Bibiliya mbere yo kuva mu rugo. Ku mwanya wawe muto ufite, turagusaba ko mu masaha yawe ya buri gitondo wakongeraho nayo gusoma Bibiliya mbere yo kuva mu rugo. Ikindi kintu cya gatatu ukeneye gukora ni ugusenga buri gihe. Nta tegeko rivuga ko umuntu agomba gusenga apfukamye, aryamye, ahagaze cyangwa akoresheje indi nyifato iyo ari yo yose. Ikiba ari ingenzi ni ugusabana n'Imana. Kare mu gitondo ushobora kwihererana n'Imana buri munsi, ukayibaza ibyawe uko bihagaze, uko umushyikirano wawe nayo uhagaze muri icyo gitondo, ukayisaba
kuguhishurira ibitagenda neza ukabikuzaho gusaba imbabazi no kubabarirwa n'Imana. Nyuma ushobora gukomeza gusengera Imana mu mutima, waba uri gutunganya icyumba cyawe, waba uri kwambara, waba uri mu bwogero, yewe niyo waba uri mu nzira ugenda ushobora gukomeza uwo murunga w'amasengesho. Uyu kandi uba ari umwanya mwiza wo kurangiza Imana yawe gahunda y'umunsi no gushimangira umubano wawe nayo. Bwira Imana ibyawe byose aho uri hose, n'isoko y'amahoro adashira. Iyi ni Frank TV ukomeje gukurikira. Ikintu cya kane ukwiriye gukora ukizera ko umunsi wawe utangiranye n'Imana yawe neza, no kugerageza kumva ibiganiro bikubaka mu buryo bw'umwuka. Hari abantu benshi bagera mu kazi bakihutira gukurikirana amakuru yabyacitse hirya no hino, ariko nk'umuntu wizera Imana, iyo ushaka kumva amakuru agezweho buri munsi yagenere igihe cyayo. Ushobora kuyumva uri muri bisi ujya ku kazi, ushobora kuyumva no mu yandi masaha, ariko amasaha ya mbere yagenera ibiganiro biganisha ibitekerezo byawe ku by'ijuru, hanyuma n'andi makuru asanzwe, kuko nayo ari ngombwa kuyamenya uyagenere umwanya wayo. Gerageza uyu mwitozo uzagufasha kongera ibihe byawe byo kubana n'Imana, kandi uzamenya byinshi utaruzi. Ukugenda wiga ijambo ry'Imana unasenga, Imana izarushaho kuguhishurira byinshi utari wiyiziho, ndetse uzagera ku rwego rwo guhishurirwa n'ibitaraba, aribwo buryo bugushoboza guhora witeguye yaba ku mubiri no ku mutima. Ngibyo ibintu bine twari twabateguriye hano kuri Frank TV byabafasha gutangira umunsi wanyu neza muri mu busabane n'Imana. Tubararikiye ibindi biganiro byacu bitaha, tunabashimira uburyo mukomeje kudukurikira no kudushyigikira. Imana y'amahoro n'umugisha ikomeze kubitaho mu migambi yanyu yose. Shalom, turabakunda.